uhagarikiwe n'ingwe haravoma ubu njangira ryanagira confidence nagera muri miruwari nkabona nta kuntu bimeze nkavuga inti namaze ariko mwagiye mwibwira ibintu uzi kuki ariko mwabaye muti kuki ko kwizera kose ni ukwizera no kwizera ko bidahari nako ni ukwizera kuki utahitamo kwizera ibizima ee uragira utyo gahindukira ukavuga uti utari ko uriya rero Yesu yagize neza aya baba reka nkubwire ubwiza bw'umuntu bamaso y'umureba iyo ugiye imbere y'abantu ukabwira ngo uri mubi babona warashize batangira kubona ibintu utabonye ariko iyo wagiye imbere hari ibihero ukabwira uti ntimurebe mfite ubuhere ubu ngubu ni mwiza barabibona barabibona ngiye ngo sinzi impamvu ngo ibintu byanjye ngo bigenda bitya ngo ngiye mbona ngo ngerageza kubitanga kangahe kagenda bitya noneho bo ntibagarukiriza aho ugeza ikintu gishobora kukubakira no kukubeshaho ko kumenya imana nka so ukayimenya nka papa ukayirata warangiza ukavuga uti ibi basigara usororo ibi ntubinkangishe iyi si n'ibirunduri ndabeshya se iyi si n'ibirunduri sha bagira bati hwe bati nibyo byiza bugacyo bati hi bati nabyo ni byiza bati ye bati nabyo ni byiza njya mpura n'abagore nkababwira ngo mumbabarire mu ngo zanyu mwagize ba Andrew na ba James na ba ariko igihe kirageze mwikundi mubeho murakeraho kwirirwa mushakira ubwinshi mu mazi amazuru yanjye atayari iminwa yanjye itayirya yamaze mva nkusobanurire di buri gihe bazaga kunshaka ameza yari ahari umusozi twari dutuyeho hari abafite amaremare umusozi twari dutuyeho hari abambaraga ibyiza ha umusozi twari dutuye hanyuma uwiteka agira ati arabivanga araza ntereka mu rugo rwanjye urimo urazana rwaserera hawu kamu uzana rwaserera nageze mu rugo rwanjye ubu ngubu ndi mwiza we naba ngenda bigira bitya ninde bigeze babwira ko afite ibitunganya 100% niba ari hano amani ku kuboko ugira utyo ukica abantu ukambara ukaberwa ukaza wabyimbye ngo biragenda yababa we abakuri inyuma bakavuga ngo ariko kirahengamye mwebwe ntago mubona ko baba data we ninde mwiza w'iyi si ninde watunganiye iyi si ikavuga ngo inde igihe cyonyine byakunda nige satani yaba yapfuye ndababwiza ukuri ko abagore benshi 80% bakora ibintu by'imbaraga bafite amarira mu maso benshi bafite amarira mu maso bati ntabwo bimeze neza n'umugabo ntabwo bimeze neza n'abana ntabwo bimeze neza muri uyu murimo ariko ntihahandi ndabikora hanyuma akabikora akabirangiza tukamwita iki mbega umugore w'intwari umugore ufite amarira mu maso akora ibintu by'ubutwari agakomeza akabigezayo kandi n'umugore ufite ibitwenge nawe yabikora niyo mpamvu njya mbabwira aba bana bashaka mu gihe ukiri kuri iyi siteji nubwo twe tutabikoze nibaguterura bakagutetesha bakagusoma bakagutekera burekifasiti nkanjye ntuzishinye icyara ngo wumve urimo uraruta abantu bose utangire kugenda uvuga uti ariko abandi babaye batebura ntabwo haba hari ikintu badafite mu buzima uzavuge ngo Yesu urakoze tugendane urakoze kuko bakibasha kunkorera icyayi urakoze kuko bakibasha kuvuga ngo shere urakoze kuko bakivuga ngo daringa urakoze ushime ndagira ngo mbwire abantu bari aha babizi n'ababyemera n'abatabyemera ijuru rirahari niko ijambo ry'imana rivuga ngo ubwami bw'imana buze iby'imana ishaka bikorwe mu gikoni cyawe bikorwe muri saro yawe bikorwe mu cyumba cyawe bikorwe mu masahani di bikorwe mu cyayi mwabyumvise imana yacu niyo yubaka urugo iyo atari yo yubatse abubaka batangira mu gitondo barwana n'inzara zibikarinda bwira zitarakora mwari muzi ko inzara no mu rusengero zibayo nababwiye ko inzara atari ziroga gusa se hari izi guheza mu cyara gato ukajya uheza utyo warajajabye gusa utagira umurongo baragutegeka bakagutegeka n'ibyo utegura mu rugo kandi ari wowe witegurira menya aho ugiye umenye uwo usanga n'ikihakujyanye baba wereka mbakopeza ukuntu nagiye ntekereza
nabyanditse mu gitabo nanditse bitiza habihishe kubataragisoma igitabo nanditse kitwiza habihishe kirimo ikintu nagiye ntekereza njewe narinzi ko tuzajya dukina muri saro kwanza inzu twakodesheje rinini cyane noneho nkumva tsoya tugenda twiruka dutya hanyuma twagera hagati nkaruha agahita nterura hanyuma yamara kunterura nkahita musoma hanyuma kansoma hanyuma na urabyumva hanyuma ye baba umva shiri wihagurukire wigire mu rugo rwawe ugende wiyakiriye wikunze uvuge ngo ndagiye kandi ngiye ku mugambi w'Imana kandi sinzabishobora ariko nzabishobozwa dushobozwa byose na zo kugira ziteze zagutekerasha zakwihanganisha zakugumisha mu rugo zabwira ayiweyiweyiwe imbaraga imbaraga zijya zigira zitya buriya turimo iyo twamaze kugera mu rugo hari agakorwa kahaba kitwa kuramya Imana murakazi kabera mu cyumba bariya bantu bareke batakazi hari igihe rero amaboko yo gukakoresha ajya agira atya akagira atya Imana niyo umugore utabizi hano arahari se nudakijijwe arabizi ko Imana iba ku rugo sheri ntuzubakisha urugo amagambo uyumva byanze oya byanze byanze oya nukuri byana ubuhamaze imyaka ibiri byanze ubwira bimaze imyaka icumi byaranze uvuze uruvugira iki n'uwa cumi n'itanu byaranze ntacyo bimaze umva ibyacu ibikubabaje mu rugo rwawe bimenywe na n'uwo hasanze the boss ariyo urugo ruraryoha ndagira ngo nongere mwebwe wari washaka nabonye ufite amagambo menshi nk'utarashaka Nushaka ariko abagore baraharekana nababwire ufundi munanirwa mute gusengera abagabo banyu cyangwa abanyu ntibasinzira nk'uwanjye umugabo wawe nasinzira ujye ukanguka ubwireza va urambika ibiganza byawe hose n'ahandi hose erega Imana irahari ngo itwubakire kandi yubakana natwe nakanguka kandi akangutse urakoze yakanguka neza reba nawe umuntu akangutse uprotokoye ntiyakanguka neza se ariko mwabaye mute ariko ubwenge mwabushyizeye Yesu ashimwe Mwami Imana yacu mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti ndabizi neza ko yari umugambi wawe uyu mwana w'umukobwa ari mu nda y'uwamubyaye waramumenye uravuga ngo hari igihe tuzicara ahangaha tumushagaye ushimwe kuko wishe byinshi mu nzira wakinduye byinshi kubwe wirukanye byinshi kubwe uyu munsi turi hano ntitwabasha kumuha impamba cyangwa natwe tugire impamba twiha ntitubizi ntitubishoboye ni wowe nyiri umuryango tuguhaye ikaze mu izina rya Yesu Kristo nubwo naha ngaha arahawe ariko twejeje ikintu cyose kiri hano kandi turasenze ngo wowe wese uri hano umutima we ufatwe nawe ndavuze ngo umutima we ufatwe nawe utegekwe nawe uganzwe nawe aba ari ubasha kutwumvisha akantu gato umuntu atakumva ndakumve kagira icyo kamara sinzi uko ubigenza ntituzi uko ujya ubikora ariko icyo tuzi cyo ni uko ujya utugirira neza turakira ineza yawe uyu mugoroba ducecekesha ikintu cyose kiva ku mwanzi turavuze ngo ikintu cyose kiva ku mwanzi ijwi igitekerezo umwuka uwo ari wo wose turawubuza hano uyu ni umwanya ukomeye wo gusubira mu mugambi wawe w'icyatumye ure mu muryango turifuza ngo twinjize mwuka wera twinjize utwinjize aho tugomba kujya aho tutagomba kujya ntitujyeyo urakoze mu izina rya Yesu Kristo amen nta kintu kinezeza mu rushako nko kubona ahantu utwarwa n'Imana ukagendera ku kuboko kw'Imana kugeza uvuye mu mwuka wanyu
Imana niyo ifata umuntu ikamusindagiza nk'uyu nguyu nkanje ikagukura ahantu kuri ikagutwara ikagusindagiza ikagutwara ukagerayo ugira ngo ubizi neza ugasanga ntabyo uzi wamara kumenya ko ntabyo uzi ugakanura amaso wamara gukanura amaso ukaririra Imana wamara kuririra Imana ukumva nayo ntabwo yumva hanyuma ibintu bikagucanga Imana ikajyana nawe ikagucangurira ikakubera Imana uyu munsi ukambara igitambaro cyangwa ukogosha umusatsi cyangwa ukawu definize ari kuvuga ngo yarahabaye icyampa Imana uyu munsi mugafatanya nanjye kubwira uyu mugeni mwiza ngo yinjiye mu mugambi w'Imana yinjiye mu mugambi w'Imana icyaduha abantu muri iki gihe turimo tugasubiza urushako mu mugambi w'Imana abantu birirwa bakinira mu rukiramende ariko ndagira ngo urushako ruri hagati mu mutima w'Imana Imana yararebye iravuga ngo rero ndavugana n'abantu bamwe hano benshi basomye bibiri rwose pe bene data benshi bari hano iri juru tuvuga rifite imana umwuka wera na Yesu Kristo n'umuryango mwiza baricara mu ijuru ryabo bagira ibitekerezo baravuga ngo ni buryo kikwisi twakora umuryango usa n'uyu wacu tukagira papa mu rugo tukagira umutwe w'urugo tukagira umugore tukagira umwana bakaba hano kwisi hanyuma natwe tukajya tuza tukaganira nabo tukagirana ibihe ibyo mvuga ni bibiliya imana ivuga ngo tureme umuntu se yavugaga ngo iki si umwuka wera na yesu n'imana bari kumwe none se bavugaga iki ntibavugaga umuntu twebwe ntibavugaga wowe ntibavugaga wa mugabo na wa mwana hanyuma kandi se ntibajyaga baza mu mafi ye n'imunsi bakaza bakaganira n'aba bantu ikiganiro cy'umuryango w'ijuru n'umuryango w'isi kigakomeza umwanzi akagira ishyari akazanwa no gutandukanya ikiganiro cy'ijuru n'icyo mu isi no gutandukanya uwatekereje akopeye aho ari mu ijuru akavuga ngo uko bimeze aha niko mbishaka hanyuma umwanzi akaza akabishwanyuza guhera uwo munsi yabishwanyuje tugatangira kuyoberwa abo turi bo tugatangira no kuyoberwa impamvu z'umuryango turimo Imana icyami kazi kagufasha uyu munsi ukongera kumva agaciro k'umuryango ariko wowe ntushaka wirorerere reka nibwirire umugeni uri hano sweetheart ubu ngubu Imana nziza yakurinze ukiri urusoro mu nda y'uwakubyaye ikurinda hagiye hagiye impinja nyinshi jyewe havuyemo ibyo kuzi ko ntanabibwiye uzi ko ndahangaha ndi mubashyira mu mandazi nitwa Jackie nirere ndi umugore wa mugani umugabo Imana ishimwe ko mframba navuze ko ndi umugore w'abana bangahe wakoze cyane musimani guhumugisha ndi umugore w'umugabo umwe mfite abana bane maze ngiye kuza imyaka 14 mu rushako abariho ni bane abari kumwe na papa wo mu ijuru ni babiri abo ngabo nyine bavuyemo kandi muremera ko bari kumwe na papa wo mu ijuru kuko itumenya tukiri Imana ishimwe uwo ni we njyewe iyi Imana nziza reka nibwirire wowe ko yakurinze mu gihe hari abandi benshi bavuyemo wowe ugumamo ugumamo atari uko ibiryo ari byinshi ugumamo atari uko ubuzima bumeze neza ugumamo atari uko amahoro uyarusha abandi ugumamo kuko Imana yari ifite umugambi ku buzima bwawe ngo uyu munsi hazabe hicaye abantu bangana batya nibindi byinshi uzi nibindi byinshi utaramenya bizasohozwa nawe hano ku isi Imana ishimwe kuko buri muntu wese imugiriraho umugambi ariko wowe niba turi hano ku bwawe uyu munsi Imana yashatse ko tuhaba uyu munsi kandi ndagira ngo ubwire ngo umutima wawe uririmba ishimwe uko bimeze kose Imana yagize neza ikabiguteruye ikabigiye kugushyingira nk'uko yashyingiye Eva ubu rero urimo kugenda na gutegura ibintu bitatu icya mbere ese waba uzi iyo ugiye icya kabiri waba uzi icyo ugiye gukora icya gatatu ari nacyo cya nyuma uzabigenza ute nugerayo ese sinarangije buriya mwebwe ntimwasubiza ibibazo mubajije mvuze ese waba uzi aho ugiye mwebwe mwaba mwaragiye muzi iyo mwajyaga cyangwa namwe mwari mumeze nkanjye harimo abagiye barindagira nkanjye urumva hanyuma ntibamenye ibyo ari byo ntibigeze bamenya ko ari umugambi w'Imana ntibigeze bamenya yuko yewe hari n'abamenye ko ari umugambi w'Imana tugenda turirimba ko tugiyeyo ariko tugiye muri paradiso ntabwo mubizi se nta bantu bagiye muri paradiso
twagiye twambaye imyenda yera iyo tubimenya tuba twaragiye twambaye ibisarubeti nimunjijishe twagiye badushagaye twambaye imyenda y'imyeru tugenda tuzi ko tugiye kubaka twambaye imyenda y'imyeru bibaho se ariko twebwe twarabikoze hanyuma turigendera tugereyo tugiye kubyara bamwe tugezeyo abana ntibaboneka abandi tugezeyo tubyaye barapfa abandi tugezeyo abo twari tuzi ko biri bugende neza tubona birahindutse ibintu biraduhindukana dusanga inzu twagiye kubaka ntabwo twatekereje neza amatafari n'amabati azayuzuza ariko twaragiye kandi twashimye Imana kandi twagezeyo reka mbabwire ikintu cyanejeje muzi ko nubwo twagiye tutabizi twasanze Imana yicayeyo none se ahantu Imana yicaye watinya kujyayo nk'ubu Imana yambabariye abagore bakareka kwijijisha bakamfasha koko mwamfashije mwaretse kwijijisha ibi mvuga ntibireba restoration niho nsengera ntibireba ADEPR ntibireba gatulika ntibireba umusilamu ntibireba umugore n'Imana abantu babiri ibi mvuga ntibireba idini birareba njyewe n'Imana abantu babiri uyu muntu urandagira ngo tumufashe atazagenda byina haryo babyita bate bimwe byinanga atazagenda byina mabigibiki atazagenda byina mabigibiki nkuko natwe twagiye yababa wereka mbakopeza ukuntu nagiye ntekereza nabyanditse mu gitabo nanditse biti zahabihishe ku bataragisoma igitabo nanditse cyitwa izahabihishe kirimo ukuntu nagiye ntekereza njyewe nari nzi ko tuzajya dukina muri saro kwanza inzu twakodesheje ari nini cyane noneho nkumva tsoya tugenda twiruka dutya twiruka dutya hanyuma twagera hagati nkaruha agahita nterura hanyuma yamara kunterura nkahita musoma hanyuma akansoma hanyuma nawe urabyumva hanyuma ye baba mabigibigi abataratekerezaga nkanjye bafite utundi batekerezaga umukozi w'Imana azajya ntekera menya tuzajya dutekana menya tuzajya turirimba hanyuma tujye turirimba rimwe na rimwe nidirija undi nidirijante menya yeba abadata we yigisha neza ngafashwa azajya ngira ngo nzajya nuzura umwuka wera ariya muri saro yebaba mbega ibintu bisigari imbere y'umuryango hanyuma nta kintu cyiza nko kumenya iyo ugiye ukabimenya mbere ukavuga ngo ariko uzi ko hari abagore bose reka ndabe abagore bakiri mu ngo zabo mugire mutya kuki muri ziriya ngo murakora mwiza yesu arahari ye baba we nkozeho yesu ariyo yesu agize ate yicayeyo nta kintu cyiza nko kuguterura bakagutereka amaboko ya yesu muri saro ugasanga yahabyagiye buri kigukubise cyose yesu arahari yesu arareba yesu arumva ubwo bivuze iki niba umenya aho ugiye ukaba usobanukiwe ko ugiye gukora iki ngiye kubaka ngiye kubyara ngiye kurera ngiye gutanga ubuzima ngiye kuba umugisha ibi bintu ndabishobora nte hariyo yesu uyu niwe niba hari rero ntabwo Yesu yicaye hariya nkabya yamavaze dutegura Yesu yicaye hariya ari mu kazi ndagira ngo mbwire abantu bari aha babizi n'ababyemera n'abatabyemera ijuru rirahari niko ijambo ry'Imana rivuga ngo ubwami bw'Imana buze iby'Imana ishaka bikorwe mu gikoni cyawe bikorwe muri saro yawe bikorwe mu cyumba cyawe bikorwe mu masahane di bikorwe mu cyayi mwabyumvise Imana yacu niyo yubaka iyo atari yo yubatse abubaka batangira mu gitondo barwana n'inzaratsi bikarinda bwira zitarakora mwari muzi ko inzaratsi no mu rusengero zibayo murabizi abakozi b'Imana
Eh, sibayo this way. Buryo bakugoreka bakugira ngo uzarerembure, uzambare bigufi, uzambare birebire, uzambare nazo nizo. Ena bababwiye ko inzara atari ziroga gusa ze. Hari iziguheza mu cyara gatukaje ho rumeze. Warajaja. Tagira umurongo. Baragutegeka bakagutegeka nibyo utegura mu rugo. Kandi ari wowe witegure. Menya hujiye, umenye ubusanga biki hakujyanye. Ah, mani ufashe umugeni. Umugeni we ntacyo ntwaye kuko azajya kuri YouTube babirebe. Kwanza uyu munsi arabona ndimo kurindagira. Ibi bintu ndimo kuvuga nta hantu bihuriye nawe. Ndabesha se? Ubu uyu mwana ibyo ndimo kuvuga haraho bihuriye nawe. Njya mbabwira ngo do ni gutyo. Reka mbikoreshe ne. Andre. Ndereya. Ombare rero nkubwire karemira. Samazina y'umuntu umwe se. Erererererere. Umva uyu urushaka urugira stage ziri urakura. Ehe, iyo rukiri hari ya ruba ari François. Eje ni kama François. Fra! Diri atene tugomba kuri kura. Ngore ukari mijo umubwiye. Ngore yabana naga ninge nababyaye ngiye. Umva sweet one. Urakura nuko abantu tukajya tugira n'imyiryane ngo byagenze bite ngo ntibakinterura ngo nibakinkoraho baragukoraho se shahu uragira ngo birakunda buri aho uheruka kubakoraho ntabwo bivamo kidendi na kadeti na roza na barahasesekaye niba batarahasesekara utegereje urubyaro ntabwo urabyara kandi uwo mutwaro ntiworoshye ntago hagati yawe n'umugabo wawe hazamo romantike haba harimo gutegereza urubyaro harimo amatiku harimo amagambo harimo abaroga harimo abarongora harimo nyokobukwe harimo baramukazi harimo ntago bikize neza ngo bize bivuga ngo François ntago bikimanuka byabaye François ariko wambwiye ubundi igisekuru cyawe harimo ibiki ko mbyara abana nkabona natazi umva aha hantu iyo tumaze kumenyayo neza twavuga ngo hari ahantu turimo tujya hari imana hariyo yesu azadufasha njya mbwira abakobwa batarashaka n'aha barahari iyo wamaze kubimenya neza urya neza ukagenda neza ukambara ukaberwa ikibuno cya kataha ugashima imana ko kibonetse byagenda bityo ugashima imana ko wananutse ubuzima bwawe ukabwakira uko buri ukaragiraho kwihotora no kwibuza amahoro ngo abatoya nibo bashimwa nande nibo bakundwa nande iyi si n'ibirunduri ndabeshya se iyi si n'ibirunduri sha bagira bati we bati nibyo byiza bugacyo bati hi bati nabyo ni byiza bati he bati nabyo ni byiza njya mpura n'abagore nkababwira ngo mumbabarire mu ngo zanyu mwagize ba Andre na ba James na ba ariko igihe kirageze mwikunde mubeho murakeraho kwirirwa mushakira ubwinshi mu mazi yaba amazuri yanjye atayari ibintu yanjye atayirya yamaze mva musobanurire di burya igihe bazaga kunshaka ameza yari ahari umusozi twari dutuyeho hari abafite amaremare umusozi twari dutuyeho hari abambaraga ibigeze aha umusozi twari dutuyeho hanyuma uwiteka agira atya arabivanga arazanereka mu rugo rwanjye urimo urazana rwaserera how come uzana rwaserera nageze mu rugo rwanjye ubu ngubu ndi mwiza we naba ngenda bigira bitya ninde bigeze babwira ko afite ibitunganya 100% niba ari hano amani ku kuboko ugira utyo ukica abantu ukambara ukaberwa ukaza wabyimbye ngo biragenda yababa we abakuri inyuma bakavanga ariko kirahengamye mwebwe ntago mubona ko baba data we ninde mwiza w'isi ninde watunganiye isi ikavuga ngo inde igihe cyonyine byakunda nige satani yaba yapfuye ariko akiriho ashinzwe kwereka uyu ko umusatsi yawe usokoje hakazamo akantu kandi buriya nubwo yise ziriya myenda mureba ntimugire ngo ntiyayikopesheje hanyuma kandi buriya na nuriya buriya n'umumureba aseka buriya nyirabukwe ntibyoroshye hanyuma yababa data we nta muntu ubaho
nta wundi muntu waguha amahoro kuri iyi si keretse wowe. Satani ni umwanzi mubi azi n'ubucakura aravuga ati rero uyu mugore sinamubasha. Kwanza hagati yanjye nawe hashyizwemo intambara. Nzamurya gatsinsino nawe azamena umutwe. So what reka mujijishe. Ntago ndi ntacyo ndi bukore uyu mugore ntago mushobora. Reka muteze kwishidikanya. Ni wowe akoresha ngo wiyice. Ni wowe akoresha ngo wice bagenzi bawe. Ni wowe akoresha ni wowe gikoresho. Umva sheri. Wihagurukire wigire mu rugo rwawe ugende wiyakiriye wikunze uvuge ngo ndagiye kandi ngiye ku mugambi w'Imana kandi sinzabishobora ariko nzabishobozwa dushobozwa byose na Kristo duhe imbaraga akavuga neza mu byakozwe n'intumwa rimwe ndamukunda cyane umunani avuga ngo icyakora muzahabwa imbaraga nibigenda bite umwuka wera n'abamanukira umwuka wera azabamanukira muhabwa imbaraga z'iki byonyine se byonyine se mubigende mubishyira hari ibyo yanditse yaravuze ngo muzahabwa imbaraga ariko mwabaye mute mwagiye musoma ijambo ry'imana yaravuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga araceceka ati umwuka wera n'abamanukira zo kugira ziteze zagutekerasha zakwihanganisha zakugumisha mu rugo zabwira ayiweyeweyewe imbaraga imbaraga zijya zigira zitya buriya iyo tubamaze kugera mu rugo hari agakorwa kahaba kitwa kuramya Imana muri akazi kabera mu cyumba bariya bandi mubareke batakazi hari igihe rero amaboko yo kukakoresha ajya agira atya akagira atya akagira atya bijya bibaho bikanga we bikanga ugasenga bikanga ukavuga bikanga ugatumiza abaturanyi bikanga korari yose ikabimenya bikanga nta kintu cyiza nko kumenya ko wasanze Yesu ugahita umuyoboza inzira ibi byangiye umva disi we sindi umupfakazi papa urabizi nagusanze aha so mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti aya maboko aramya Imana akore ndayakura muri rwose ndayakura mu kamyo zaguye ndayakura muri stress zabaye ndayakura mu kajagari ayiwe ntabwo muri bunyumve ko ntimuzi ko Imana ariyo wakora Imana niyo umugore utabizi hano arahari se n'udakijijwe arabizi ko Imana yubaka urugo Imana niyo yubaka urugo iyita rwubatse aho rero ntihazagire ukubeshya ngo hari handi uzashakira nta nzaratsi ziruta Yesu niba ziriho muzazimbwire ntazo nzi Yesu mwiherera ukamubwira uti akakubwira atari ko ikintu cyabaye kizingiye ku gisekuru cyaka uti byagenze bite Yesu ati buryo hari uwabivumye ugahagarara ugahangana n'umukecuru utazi cyangwa na dayimoni utazi ukirukana agasikuba ku rugo rwawe Sheri, ntuzubakisha urugo amagambo. Uyumva byanze, oya byanze. Oya ni ukuri byaranze. Ubu hamaze imyaka ibiri byanze, ubwira bimaze imyaka icumi byaranze. Uzi uruvugira iki? N'uwa cumi n'itanu byaranze. Ntacyo bimaze. Umva, ibyacu, ibikubabaje mu rugo rwawe, bimenywe na n'uwo wahasanze. The boss. Boss ariyo. Urugo ruraryoha ndagira ngo ngire. Mwebwe, wari washaka? Nabonye ufite amagambo menshi nk'utarashaka nushaka aziyongera cyangwa se ubu njye yariyongereye kuko nagezeyo menya ko ari ibya Yesu namenye ko atari ibyanjye ubu nta rugo nikoreye hano ntarwo nshyize ku bitugu byanjye ariko rwaramvunnye nzana amakabutura nzana amashati ngo nzaniye umugabo bari bambwiye ngo njye nyazana ngo yambare biramvuna barambwira ngo njye nzango bari njye uzinduka ngo nteke icyayi mwavuze izina ry'icyubahiro hari iryo witwa na Yesu ritari iry'abana ayi Yesu yanyise umwamikazi Yesu azakwita izina ariko Yesu ubu nitwa nde muri uru rugo shaka izina rigukuraho imiruho twavukiye mu miruho tugendera mu miruho twubakira mu miruho dusaziye mu miruho tubayeho mu miruho tuvukira mu miruho twararushye nyamara Yesu aravuga ngo muze mwese abarushye abaremerewe mbaruhure akavuga muri Yesaya 61 ati rega hari icyanzanye
naje ngomba kumba siga amavuta naje ngomba kurewo ariko mujye musomera n'ibyanditswe sinjamura byanga mujye mubisoma nk'izindi nkuru kuko nta kibazo ariko umwuka wera ajya amanuka abigira ubusima hey afite icyamuzanye Yesu kubabohora kutubohora kubohora abagore katubohora kadukura mu ngoyi ubyutsure uvutsure impfubye cyangwa se warazwe n'umupfakazi cyangwa warazwe mwingwe icumi none ugiye kurongorwa haryo uzatanga ikisheri nuwagukanga gusa wagwa wahungabana kuki nta rukundo uzi nta bibi you know n'urukuzi n'urwo wagiye utoragura hirya no hino hanyuma umuntu aragukunze ahageze umunsi umwe ati nukuri ureba neza uti nukuri buracyeye urongeye uraterembuye atari ko njye mba mbona wirya hanyuma ku munsi wa gatatu atari ko ayo maso nta kundi wayahindura bibaye wabigenza ute uretse ku bya bindi njye numva ngo yabimbwiye ngo igihumure si bene ayo yabimbwiye ngo igihumure hanyuma Yesu akakwira ati utarageraho ndaguhindurira ati reka mubwire ugiye gutanga ubuzima ugiye gutanga urubyaro ugiye guhesha umugisha ntabwo watanga icyo udafite zana ngwino hano ngwino hano umusanga muri sarosheri akakubwira ati ngwino hano ndeba neza uri ishusho yanjye uremwe mu ishusho yanjye uri umukobwa wanjye ndakwibwira ndakubabaye nubwo abandi batakumenye njye narakumenye ndagukunda nzaguheka kugeza imvi zibaye ruyenzi humura ariko uhagarikiwe n'ingwe haravoma ubu njya ngira nyankagira confidence nagera muri miruwari nkabona nta kuntu bimeze nkavuga inti namaze ariko mwagiye mwibwira ibintu uzi kuki ariko mwabaye muti kuki ko kwizera kose ni ukwizera no kwizera ko bidahari nako ni ukwizera kuki utahitamo kwizera ibizima uragira utyo ugahindukira ukavuga uti utari ko uriya rero Yesu yagize neza aya baba reka nkubwire ubwiza bw'umuntu wa maso y'umureba iyo ugiye imbere y'abantu ukababwira ngo uri mubi babona warashize batangira kubona ibintu utabonye ariko iyo wagiye imbere hari ibihe ukavuga uti ntimurebe mfite ubuhere ubu ngubu ni mwiza barabibona barabibona ngewe ngo sinzi impamvu ngo ibintu byanjye ngo bigenda bitya ngo njye mbona ngo ngerageza kubitanga kandi bikagenda bitya noneho bo ntibagarukiriza aho ugeza nta kintu gishobora kukubakira no kukubeshaho nko kumenya imana nka so ukayimenya nka papa ukayirata warangiza ukavuga uti ibi basiga rusororo ibi ntubinkangishe ye baba tata we nukumva njya mbwira abantu ngo bajye baba badeperi mu mutima icyo mba mvuga ni iki uko waba ubifite uko ariko kose ntibikagire mesaje biguha ibi nta mesaje bifite ibi nta makuru ntibivuga ikivuga kiri imbere mu mutima wawe uko wabigeze kose ubu hari umugore utangira ku wa mbere afite bride ushobora kuwa gatandatu akajya mu mujyi akirirwa ashaka agakanzu kazapikaga agakubita abantu bose bagashanyarara akagera hano akabura n'umwe ubimenya akagenda mu muhanda ntabimenye n'umugabo yashatse urumva uwo muruho umuruho wiriwe uvunika kandi uvuga kuri bubemeze agakweto kanjye karabemeza agakanzu kanjye karaza kubemeza hanyuma ukaza gutaha nta n'uzi ibara wari wambaye wayi kuki ugomba kuvunwa n'ibitari byo mu rugo duha priorite ibintu byatwubakira ugiye gukora iki ngiye gusanga Yesu hariya maze ntange ubuzima nzabishobora nte nzabishobozwa na Yesu nzabikora nte nzabikora yo nzabikora nzabikora nyobowe nawe azakuyobora ate umva ukavuga umugabo w'Imana nibo bana Yesu yigisha guteka ugateka ibishyimbo abandi batetse inyama ukagira uruhande rwa bya bishyimbo ukabivugira neza hanyuma bikaryoha kuruta inyama undi agateka inkoko yarangiza akayigira uruhande akajya agira atya ati yirya ariko daforoze uriya ngewe ntabwo turi bwumvike ntabwo mushaka daforoze uriya iza nyama bakaziterura bati wi si byo se wowe uri ku bishyimbo byawe kandi nawe ufite daforoze nawe daforoze arahari ariko nubwo daforoze ahari uri ku ruhande uramubwira uti ibyo bishyimbo biraryoshye turabirya nubwo biryoshye ntabwo nabonye ibintu byinshi byo kurisha ariko nawe urabyumva urumva
uburyo bifite cyanga ati uzi kuryoshya ibishyimbo ukagira cyanga rererererere ibishyimbo biraryoshye bifite cyanga mu mutima daforo mu izina rya Yesu Kristo nago ngushaka hano ni wowe utuma ndye ibishyimbo kwanza mu izina rya Yesu Kristo ndakwirukana mutima Yesu arimo arakorana nawe agakorana n'imbuto wera agasetinga urugo rwawe ejo wabona insinzi ngo byagenze bite umugore w'umunyabwenge yubaka urugo umupfapfa akarushenyesha amaboko ye oh Imana idufashe cyane icyama mukabyumva icyama mukumva ko Imana ari kandi igendana n'abantu bayumva Imana iteretse mu rugo rwawe ntabwo ari dori ntabwo ari hagari igipupe ni Imana muvugana ukayibaza ukabwira uti Imana narakaye mukanya birancitse ndamubwiye ngo asiki nawe wakigabo kakubwira itari ko buryo wavuze nabi none se ngire nte Yesu ntumubwire ngo mbabarira uyu munsi n'umusaba imbabazi uzize ndabigenze neza take it mwari muzi ko Yesu aza amayeri yo kubaka urugo uti se musaba imbabazi ati ntuvuge urabigenze utatu wowe take it undi mu uyamubwiye guteka ifiriti uyamubwiye guteka inyama uriyamubwiye gupfukama uriyamubwiye gusa kuko abagabo dufite baratandukanye uzaza ujyanye ibyajya ki ngo jyaka ingagenda apfukamye nugera kubwira ati izindi imana guhera uyu munsi izo mandwa ziwanye ntuzazigarura kandi wowe wagiye guca bugufi wapfukamye ati sindi imana ntukampfukamire kandi wowe wagize ute waciye bugufi yoboza umwuka wera azakubwira ati bica mu nyama akubwira ati uyu munsi biraca mu ifiriti ejo akubwira ati biraca mu masengesho ejo akubwira ati nasinzira ariko abagore barahagana n'ababwira ufundi munanirwa mute gusengera abagabo banyu cyangwa abanyu ntibasinzira nk'uwanjye umugabo wawe nasinzira ujye ukanguka ubwire Yesu ubwire Yesu va urambika amaga ibiganza byawe hose n'ahandi hose erega Imana irahari ngo itwubakire kandi yubakana natwe nakanguka kandi akangutse urakoze yakanguka neza reba nawe umuntu akangutse uporotokoye ntiyakanguka neza se ariko mwabaye mute ariko ubwenge mwabushyizeye sheri wanjye rwose ndimo ndashoje mu MC nsoje ndimo kuvuga ngo uyu mwana wacu agende yikunze agende ayirebera mu ishusho y'Imana agenda siko hasanze Imana hanyuma gishe Imana inama hanyuma kandi abeho we mbega ngo turananirwa kubaho tukananirwa kubaho kubera ngo nyoko bukwe kubera ngo baramukazi kubera ngo guki mumbwire n'ibindi bya bindi byose bituma tutabaho wasa gusanga umuntu ameze atyo ndaforoza fasha umva ubeho Imana ikunda abantu bariho iranabasanga ikabafasha kubaho iyo gusanze wihebye mu by'ukuri umutima wihebye ejo bundi umugore yarambajije ngo si umuntu ntiyakwiheba karira ndamubwira nti yego niwumva amarira aje ujye uyarekura ariko usigarana akabazo kavuga ngo aya marira yanjye yasutse kuri nde uriya mudamu ko yasutse ku birenge bya Yesu Abigayeli amaze kubona ko umugore we umugabo wabaye ikigoryi akiruka akayasuka kuri Dawidi anabuze urubyaro akiruka akayasuka ku Mana wowe yawe uyasukaye kugeza ugiye bazakubwira ngo ntabwo amarira yawe antera imbabazi ubu noneho nisesema ngo urimo uratera imbabazi ariko ubu ntabwo urambabaza cyane buri munsi utuma ndira rikoze buri munsi urambabaza ugatuma ndira ubwo uracyari wowe uracyari kuri iriya stage uracyumva ngo ariko bikimeze ngo kuriya ngo hariya bimwe wigirije gutyo utanaritse ko ninde wagukoze ni iki cyabaye ndashaka kumenya nk'ikintu cyabaye muri korali hari umuntu wakuvuze nabamerera nabi umuntu yakuvuze bebe nawe ugakomeza iyo memori yonyine niyo ufite habaye iki kuri kuntera isesemi niki cyabaye muri karitsiye
birashoboka ntabwo biba kuri bose ariko birashoboka so izo stage zose ziramutse zibaye hagarara weme uvuge ngo nazanywe na Yesu ni nawe wandinze muri bwa buzima bwanjye bwose araza ngeza mu rugo rwanjye niwe turi kumwe niwe twubakanye ndashaka gukora icyo ashaka ko nkora ibintu nibyanga nzajya mubwira ngo byanze nimbyica nzajya nihana nsaba imbabazi nzajya mubwaza ngo ndazisaba nte mana uyu munsi urabona ndi bubigenze nte ko bindemerereye mbikore iki hanyuma za kugira inama umujyanama mwiza ibyo akubwira ubikore ariko nyuma yaho karaba ambara sa neza garagara abana bawe bakubone nyuma yo kuri rukarabe wisiga amavuta ababwiza ukuri ko abagore benshi 80% bakora ibintu by'imbaraga bafite amarira mu maso benshi bafite amarira mu maso bati ntago bimeze neza n'umugabo ntago bimeze neza n'abana ntago bimeze neza muri uyu murimo ariko ni hahandi ndabikora hanyuma akabikora akabirangiza tukamwita iki mbega umugore w'intwari mugore ufite amarira mu maso akora ibintu by'ubutware agakomeza akabigezayo kandi n'umugore ufite ibitwenge nawe yabikora niyo mpamvu nyambabwira abana bashaka mu gihe ukiri kuri iyi stage nubwo twe tutabikoze nibaguterura bakagutetesha bakagusoma bakagutekera breakfast nkanjye ntuzijinye cyara ngo wumve urimo uraruta abantu bose utangire kugenda uvuga utari ko abandi babaye batebura ntabwo haba hari ikintu badafite mu buzima uzavuga ngo Yesu urakoze tugendane urakoze kuko bakibasha kunkorera icyayi urakoze kuko bakibasha kuvuga ngo share urakoze kuko bakivuga ngo darling urakoze ushime dusenga ryari dusenga tukinezerewe tugasenga byajemo James tukanazasenga byajemo nirere kumugabo wanjye yitwa ugasenga ugasenga byakomeye ugasenga byageze ugasenga bimeze neza ugasenga mwari inyama ugasenga mwari ibishyimbo ugasenga ugasenga ubuzima bw'umugore bugizwe n'amasengesho umugore udasenga aravunika kandi gusenga mvuga ntago ari rabashakata ntago ariyo mvuga oya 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 ndavuga umutima ku mutima umutima wawe ku mutima w'Imana ku buryo ibaza ngo ninde unkozeho kandi ari ikivunge isi yose yirundiye ku mana ariko harubaza ngo ninde unkozeho kuko hari umugore uzi neza iyava niyajya n'icyarimo gukora uru rugo tuzarubazwa n'Imana nitugera mu ijuru so ntabwo Imana ikoze akavuyo yatangiye umuryango igushyize mu mugambi wayo ntigusize wenyine ni injiniya aragufasha uko wubaka ariko nibisoza azakubwira ati ngaho murikira ibyo wakoze so kuko ariko bimeze reka twemere tugende turi ibikomere twarabigize ariko aravuga ati nzabomora niko avuga muri icyo cyanditswe Yesaya 61 muze kugisoma nzawumore nzomora ibikomere byanyu umwemerera ashyiremo ibiganza aho kwijunjika ukajunjama iminsi ibiri itatu noneho ukavuga ngo ngewe buriya kubera ko nabaye imfubyi guhera ndi umwana hanyuma nkakora n'akazi ko mu rugo bakajya bankubita amasahane iyo ndakaye mara iminsi itatu Imana irakwemerera kuguhindurira ikakomora ikagukunda hanyuma ugatanga ugatanga icyo wahawe n'Imana womoye ibikomere mugende mu umugisha nawe ugende ube umugisha natwe tugende tube umugisha ibyakosamye tubikosore ibitagenda neza tubigenze neza ariko ndabinginze babyeyi muri aha mubeho basheri mubeho ndabasabye mubeho mubeho ute mubeho ejo bundi nari ndimo kubaza abagore nti ninde mugore uri hano ujye wicara ku meza akarya inkoko umugabo adahari barandahira turya imvange tukarya amandazi ngo bagiye Dubai tukarya intoryi nyamara twabyaye bahungu n'abakobwa kandi aba bahungu n'abakobwa ejo bazaba abagabo b'abandi bantu n'abagore b'abandi bantu ariko twabahaye amakuru yo kumugore nta kigenda bizahagarara ryari bizahagarara igihe nubashye umugabo wanjye rwose mutware wanjye ndakubanda nagukunda pe ariko ntibimbuza kurya inkoko udahari. Thank you.
hanyuma nicare n'abana banje turye inkoko tukavovure tutu twitse umutima hanyuma umugabo wanjye naba adahari njye muri dushe nkarabe nambare neza ese mama ko wambaye nabi papa ntawuhari ariko mama uzi ko kujya wambara papa hari atari kujya wambara papa adahari ariko mama uzi ko nawe uri aho ngaho ngo ee nta kibazo message wayitanze kandi turashaka gusiga umurage so niba dushaka gusiga umurage w'abantu bazima tureme ubuzima buzima twikunde twiyakire twiyubahe turekure ubuzima dusekesheri ubu muzi ukuntu abagore twangana mwari mubizi bapfa kuvuga bati umugore azigisha ku cyumweru umuti ntabwo nzaza ubwo se nk'umugore yavuga iki ariko nk'ubwo nk'umugore yavuga iki batari ko umugore yateguye ikinyijima atari ko buriya ntawamenya ibimujemo ariko twagashyigikirana twakundana twafatana amaboko imana yatugeza kure turaba umumaro ntabwo dushinzwe kurongorwa gusa imana yadushyize ku isi duha mission yo kubaho ndakubwiza ukuri ndanashoje umugore uri aha ntabwo ubereyeho kuba umukobwa ukazarongorwa ukazabyara ukazarera nyuma ugapfa imana yagushyize hariya ifite icyo ishaka kurikirana ubaze imana uti aha urashaka ko mpakora iki aba bana urashaka ko mbashyiramo iki uyu mugabo urashaka ko mpakora iki kuri aka kazi mpagire nte wandemye ngo mbigenze nte imana ikubona ko uri ufite umumaro mu gihe cyawe igusukaho amavuta yo kuba umumaro ikongera imyaka yo kuba umumaro ivuga ngo uyu muntu rwose afite icyo akora imana ibagirire neza cyane